Naji! Eh, Naji! Karame chérie. Sha, ngwino umfashe. Ngufashe iki se? Sha, ngwino mama, ubushobozi bwaje nkakwereka. Byagenze gute, chérie? Sha, ngwino Naji, ngwino. Nze ndebe. Sha, ngwino. Nyine sha, ngwino nari kukwereka. Sibyo, mbese ni kuzoga. Nyine nari kukwereka. Sibyo, reba gutya. We, nibagiwe ntuza yanjye sha, telefone yanjye iri mu telefone yanjye ihumba kandi ne telefone yanjye. Ugarutse gute wowe? Bite byawe wowe? Meze neza. Ko wakuyemo ma? Ii, kandi ndaje. Mubwire ngo muri Stefano 790, ku murongo w'icyatanu haranditswe ngo kwizera biruta ku kandi umva ihoho, ndagiye rero, ngiye mu materaniro. Ndimo ndategura utwo kurya bazi. Ayi wowe, naba nakerewe, harimo hari abantu bagiye gupfa kankwiye kuzura. Turasura Yesu. Oya, kubasengera kuko bakora iki deliverance. Kandi turamarayo nyuma y'iminsi 101, nyuma y'iminsi 200. Wa mugabo. Ni amasengesho bwateguwe n'urwego rw'intuza rwa Afurika. Amasengesho bw'iminsi 110. Ugiye kumara iminsi ingahe? 100. Nakubona hano mu rugo se? Eh? Nakubona hano Nyine mu rugo. mfasha wowe ukurikirana iby'urugo, nubona akanya ujye uraza usenge cyangwa ugaruke hano. Nshaka kugira ngo intuza reba ngira reka nihute we, nakerewe. Shirino! Eh? Ntabwo mbyumva. Oya, ndagiye, nakerewe. Buri munsi uzajya uhora wirukanka, ugenda, ugenda, ugenda. Ndagiye cyane. Ntibigaruka. Uwo mugabo mfite n'akasamutwe, nashatse umugabo, nashatse imbwa, nashatse iki? Mana y'u Rwanda, Mana we, Mana yanjye, ubu ngubu ntabwo noneho aho bigeze ntabwo nigeze nshaka pe. Yego Imana, yego nibyo pe, Imana mbere na mbere Imana, ariko reka nkwereke, ngira ngo ndushe ubwenge ahari ngo iminsi 100 ningahe harya? Iminsi 100 ningahe? Ndetse nkwereke. Hello. Sha, bimeze bite se? Oh Mana yanjye, umva nkubwire rero. Umva nkubwire, umva karungine gatumye nkuhamagara nawe urakumva nyine. Reka nkwereke. Cya kigabo cyaramaze gusara, Imana yabaye Imana ntiwamenya ibyo ari byo. Umva nkubwire. Si ubwo baby. Sha, wumva bari basukaza. Uzi ko none agiye noneho ngo kumara ngo imyaka 100 ni ubwo n'amezi angahe? Amezi 3, iminsi 70 ningahe? Eh? Basi mfasha. Mfasha baby, ndakwinginze, mfasha uze muri iyo minsi basi ubu mfasha. Nukuri ko nagiye twihebeye Imana ibiki n'ibiki, ariko Imana yavuze ngo nubura ubwenge izaguta basi. Urabyemeye? Wow. Hey! Thank you. Sigo. Ingoma urakoze cyane. Mu gihe kingana iki se? Sha nyine karibu. Sigo. Merci kabisa. Nyine bo tuba twicariye hano gatoya. Iminsi myinshi. Ay byatari. Bimaze ngo amagenzi ku mazi twari wituza. Njye mba ndi tayari. Ahubwo se cya kigabo cyawe cyagiye? Yagiye kumara iminsi 100 n'ingahe ngo mu butayu. Mu butayu. Yagiye kuzura abapfuye. Mureke nanjye ndazura abanjye. Ariko ubwiswe hari abagore mu bagore bagwendimo. Bazi iminsi 100 na ari mu butayu. Kigiye we yumva ko mbayiboneye. Buriya butayu rero buzabakoraho. Baranasenga Imana nibumva. Ni amasengesho amatakirangoyi. Basi baby. Mva nkubwire rero, hano nyine hari utuntu gukora mu gikoni, sibyo? Kambaze nurangize. Dutunganye, nta Reka kibazo. dutunganye vuba, ndaje, sibyo? Ariko ntuntinze kuko ndasigara mfite irungu nk'uko. Ayi, nta kibazo. Naji! Naji! Karame, chérie. Sha, ngwino umfashe. Ngufashe iki se? Sha, ngwino mama, ubushobozi bwaje nkakwereka. Byagenze gute, chérie? Sha, ngwino Naji, ngwino. Nze ndebe. Sha, ngwino. Nyine sha, ngwino, nari kukwereka, sibyo? Mbese ni kukoza, nyine nari kukwereka, sibyo? Reba gutya. We, nibagiwe ntuza yanjye sha, telefone yanjye iri mu telefone yanjye wumva kandi ne telefone yanjye. Ugarutse gute wowe? Bite byawe wowe? Meze neza. Ko wakuyemo ma mwari muri mu biki? Nari ndimo ndagufasha guteka. Guteka ukuyemo none nawe ko yari yanuye izi ngutiya? Hari hashyushye. Ari muze hano, nta soni, icare hasi, hasi, bari hano, vayo, ah, vayo hano. Njye gutunara ngo ngiye gushakisha uburyo Uwiteka yaza muri uru rugo, nawe usigaye mwaga amarorerwa, nta soni. Umusaza. Mama pasiteri. Nari ndimo ndamufasha gushyiramo salisa. Ngo? Salisa nari ndimo ndayishyiramo neza. Salisa wayishiramo ipantaro igeze mu mavi? Nandi gushyashya. Oya. Kunterura. Iyi kanzu yari igeze mu musatsi ite? Ari ongera ukuremo, nawe igeze aho yari igeze. Nuko hari hashyushye, niyo mpamvu nari nakuyemo. Mugira we ibintu bitari byaba bibi, nta soni wowe. Karangiza kakanyishushanyaho ngo kabonye iyerekwa nijoro, ngo mba ngo majyambere itatu. Ntuzongere kundindagira aho ngo ugiye mu ndimi wandayawe nk'abo bazavuga ngo nigishaga iki abaturage mbere y'umushumba. Hi, izo ntama ngaragiye ndavuga ngo nzigishaga iki no kwigisha iwanjye hagakemuka byarananiranye. Oya, ziba, manza usobanurire wabitewe n'iki? Muzehe, ntabwo Kuki inyuma? Ntabwo nzagaruka. Mbwira, sobanura, ziba, ndakuze, mbwira wabitewe n'iki? Basi bébé, reka musobanurire. Wamburanye iki? Urugo si ruri hano? Ibiryo ntibiri mu nzu? Bébé, reka musobanurire. Tutakaga igitenge nkakikugurira, usobanurire iki? Nawe ndeka, umva nkubwire bébé, reka nkubwire. Reba nawe, igihe cyose gishize urabona uririrwa mu butayu, ngaho kanyarira, ngaho kadeshi. Ubu se urambwira ngo bumva mbayeho gute? Ntabwo ejo bundi wafashe amasengesho y'iminsi 3, ntabwo wafashe y'iminsi cumi n'ingahe? None ejo bundi waje umbwira ngo ufite mu masengesho y'iminsi 105. None icyo gihe ubona ntari umuntu se? Niyo mpamvu nabikoze. None nuri kugira ngo nakubwize n'ukuri, ntabwo uyu nguyu ari inshuti yanjye, bébé. Murakundana? Wamukuye he? Namukuye ni n'umupfubuzi mwana, ni ukuri kw'Imana ejo bébé namukuye ku iseta ndi mu 1200. Mbese nicyo cyabiguteye kubera ko mbura kumubura? Cyambarira umwanya se kubera iki? Urabona njyewe mbaye ngenda igisimba. Guruka mwana. Iwacu ntabwo wahankuye, ndakubaza, ntabwo wahankuye mbona ibyo kurya no kunywa, naje no kuhakora iki? Ruwahe? Murakoze, njye nkurikiye dahariya. Yakwishyuye se? Yagampaye. Sawa, igendere. Murakoze. Nta kundi sha, cyo koze pe, bamugana ibi bintu nibyo, chérie, nanjye ndakurenganyaga. Kuki utumva njya? Amezi 4 gashize ntakabakara, bamugani kwawe waje uri iwe mw'uru rugo. Mbabarira, ujaje urabibonera igihe ubishakiye.